Resmerly, the knowledge jungle. The Nostradamian prophecies, with all their doom and gloom and fear for the future, take advantage of this very human process. Subscribe on N. Cyprian TV. To decode the identities of Nostradamus's three antichrists, we must look at how Nostradamus used the past to find the future. Le mythe et mystère. Mythe et mystério. Kristo izina ubwaryo rirahagije gushyira ubwoba mu mitima y'abakristo bose bihaye Imana kimwe n'abandi dusigaye. Iri zina ryamye rihuzwa n'ibibi, ibyago, amakuba kandi rirwanya abemera Imana bose muri rusange. Kandi mu by'ukuri Antikristo ni gacyavugwa, ariko kandi akavugwa nk'ikibi muri Bibiliya ya Gikristo. Uyagarukwa nk'umuntu uzazana ikibi mu isi yacu, uzakandamiza ikiremwa muntu paka kimupfukamiye. Uzigomoka ku Mana n'abantu bayisenga, uzateza intambara ya nyuma y'ibihe Armageddon, umenyesha umunsi w'imeruka, ikibi kitagira urugero, ndetse yewe n'ibindi bintu byinshi bimugarukaho. Ni Antikristo, ishusho y'ibihe bya nyuma. Mu byanditse byera harimo umurongo ugira uti: azarwanya kandi yishyire hejuru y'ibintu byose byitwa Imana cyangwa abazisenga, ku buryo azishyira mu rusengero rw'Imana avuga ko ariyo Mana. Ahandi naho hakagira hati: yakoresheje ububasha bwose bw'inyamaswa ya mbere mu izina ryayo, ituma isi n'abayituye basenga inyamaswa ya mbere. Si uwo murongo wonyine ugaruka ku ihera ry'ibihe na Antikristo. Mu byahishuwe 13 ku murongo wa 11 kugeza kwa 12 naho haragira hati: nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka, yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka. Itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize urugoma rwayishe. Umva none ibitekerezwa n'umwanditsi Lewis James mu gitabo cye yasohoye mu kwa 8/2025 yise Doomsday Prophecies: A Complete Guide to the End of the World, hamwe n'ikindi yise Nova Religio: The Journal of Alternative and Emergent Religions, kuri paje 121 kugeza ku 122. Hansen awagira ati: ikindi kimenyetso kizerekana ko turi mu minsi ya nyuma y'ihera ry'ibihe ni uguhurizwa hamwe kw'amadini n'imyemerere y'isi yose mu buryo bw'idini n'imyemerere imwe bizabaho mu gihe cy'amakuba. Iyi gahunda nshya y'amadini izakoreshwa n'abaziyita ko ari abahanuzi n'abakozi b'Imana kugira ngo bayobye isi yose no kuramya Satani na Antikristo uziyitirira Imana. Itorero rimwe ry'isi yose. Kubakurikiranye ikiganiro nabakoreye kigaruka ku mushinga wa Blobem wateguwe na New World Order, bino murabyumva cyane kuko mu nyandiko zivuga ko uwo mushinga agarukamo inyamushoro zitari nkeya iby'idini rimwe rihuriweho n'isi yose. Ibi nabyo nabigarutse mu biganiro byabanje. Ushobora kubona link y'ikiganiro kigaruka kuri uno mushinga hasi muri description y'iyi video. Igitekerezo cya Antikristo ni igitekerezo kitoroshye na gato ku bayoboke b'ubukristo cyangwa abizera Imana muri rusange. Ino shusho ya Antikristo bayifata nk'iyahanuwe. Mu byahishuye igitekerezo cya Antikristo bagisobanura nk'ishusho y'ibibi n'ibyago izaza mu cyimbo cya Kristo wanyawe kugira ngo akore ibibi, akandamize ikiremwa muntu cyane cyane abazaba batamwizera. Ibi akazabikora kugeza igihe Kristo wanyawe azongera kugaruka ku nshuro ya kabiri. Umva ibyanditse mu byahishuwe: nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira. Abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira. Bari mu icyo kiyoka nk'uko cyahawe iyo nyamaswa ubutware bwacyo, baramye n'iyo nyamaswa bati: ninde uhwanye n'iyi nyamaswa, kandi ninde ubasha kuyirwanya? Aho ni mu byahishuwe igice cya 13 ku murongo wa 3 kugeza kwa 4. Uhakana data n'umwana ni mwobwo buryo Bibiliya isobanura Antikristo. Muri Bibiliya yose ijambo Antikristo rigarukamo inshuro 5 gusa. Nawe ushobora kubyisuzumira. Ibi bisa nk'ibitangaje. Izi nshuro zose kandi zigaruka cyane cyane mu nyandiko za Yohana.
ariko nanone hari ahandi hantu hari izina ryenda gusanyiri mu ivanjiri cyane cyane muri Matayo na Mariko. Pseudo Christos cyangwa se Kristo w'ikinyoma, false Christ. Hano iryo jambo ryenda kumvikana nk'irindi bita abahanuzi b'ibinyoma, false prophets. Aba byanditswe ko bazava mu bigishwa ba Kristo bakora nk'ibisa nk'ibitangaza n'ibintu bihambaye kugira ngo gusobayo byabizera. Mu nzandiko za Yohana imwe mu mirongo y'ingenzi isobanura kandi Kristo atari umuntu umwe cyangwa ikintu kimwe, ahubwo ko ari abantu benshi muri bo. Isobanura kandi Kristo ari igitekerezo rusange cyerekeye abantu benshi bafite ububi bumwe, bafite umugambi umwe wo guhemuka. Ufite Bibiliya hafi nawe ushobora kubyisomera neza. Usibye ko ibyanditswe nubwo aba ari bimwe, buri wese aba afite uburyo abyumva mu buryo bwe. Njye nk'uwabisomye nkabikoraho n'ubushakashatsi mu zindi nyandiko, reka nse nkumbafasha. Ibyanditswe noneho kuri uyu murongo. Bana bato, tugeze mu gihe cy'imperuka, kandi nk'uko mwumvise yuko Antikristo azaza, niko nanone hamaze kwaduka abantikristo benshi, ndetse ibyo bitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoye. Aho ni muri Yohana wa mbere igice cya kabiri umurongo wa 18. Nanone kandi muri Yohana wa mbere igice cya mbere hagiye havugwamo abandi benshi bahakana Kristo, ubwo nabo mu yandi magambo ni bantikristo. Umva nanone iby'uyu murongo. Kuko abayobya benshi badutse bakaza mu isi batemera ko Yesu Kristo yaje afite umubiri, uvuga atyo niwe uyobya kandi niwe antikristo. Mu gushaka kumenya ibiri ukuri kuri antikristo, biradusaba gusubira inyuma ku ntangiriro z'itorero rya Gikristo hamwe n'ababigishwa baryo ba mbere. Umwe muri bo wa mbere yari Polycarp, umuyoboke wa Yohani intumwa ndetse akaba n'umubishop, mbere yo gukorerwa iyicwa rubozo agatwikirwa mu ruhame ndetse akanaterwa amacumi n'abaromani. Aho byari mu mwaka w'ijana na 55 nyuma ya Yesu. Uyu niwo wa mbere wakoresha ijambo antikristo hanze ya Bibiliya, ubwo yabwirizaga abigishwa be hagati y'Abafilisiya. Yababwirizaga ko buri bantu bari bo bose babwiriza inyigisho z'ibinyoma kandi bakanakana umwami ari ba antikristo. Nanone ibi biratwereka neza ko atigeze avuga ko antikristo ari umuntu umwe, ahubwo ko ari benshi. Reka none tugaruke kuri antikristo nk'umutangizi w'ibihe by'imperuka. Nk'uko amateka yagiye abihishura buhoro buhoro, igitekerezo cya antikristo cyadutse hagati ya Sekibiho mu gatseko k'abanyabyaha hamwe n'abahanuzi b'ibinyoma. Mu buryo nk'ubwo, abahanga mu bya teolojiya ya gikristo, abayihaye Imana n'ababishop bakunze kwizera ko ibintu by'ingenzi byabayeho mu mateka y'ubuzima bwabo byari uguhanura kuza kwa antikristo. Hano tugomba kwibuka ko mu mateka yose isi yagiye ibona ibintu bitangaje byahungabanije isi, bihindura isi kandi binahitana abantu benshi. Byaba rero byumvikana neza mu matwi y'umukristo wihaye Imana kwizera neza ko kuza kwa antikristo byerekana iminsi y'imperuka. Urugero rwiza rw'ibi ni nko kugwa kw'ingoma y'iburengerazuba bwa Roma, impinduka ikomeye mu mateka. Umuhanga mu bya teolojiya ya gikristo wo hambere bita Tertullian yabonaga ko iki gikorwa cyo kurangira kw'ingoma ya Roma nko gufungaka kw'inzira igana kuri antikristo. Ariko nanone abo mu gihe cya Tertullian, umwe mu bahanga mu bya teolojiya ya gikristo bo hambere bita Hippolytus w'i Roma, yatekereza ko antikristo ari umuntu wo mu bwoko bw'abisiraheli, ubwoko bwa Dan. Yavuze ko uyu muntu cyangwa abantu bazongera kubaka urusengero rwa gatatu rw'abayahudi ku musozi w'insengero muri Yerusalemu, kandi ko bazanategekera kuvaho. Ariko abandi bantu barimo n'abanyateolojiya bashimangiye igitekerezo cya antikristo nk'uko bigaruka mu buhanuzi bwa Bibiliya. Umutagatifu Jerome yagize ati: keretse ubwami bw'abaroma nibwo banza kurangira bugatatanywa, hanyuma antikristo agakurikiraho, naho kristo ntazigera aza. He scoured ancient and occult texts in search of answers. Myth and mystery. Tugarutse muri Middle Age cyangwa se Moyen Age, uko itorero rya gikristo ryarushagaho kugira imbaraga, icyubahiro ndetse no kugira uruhare muri politiki y'isi, antikristo yahindukaga igitekerezo cyashugunywa ku ruhande. Akenshi cyakoreshwaga mu rwego rwo gushaka amayeri, gusebanya no kwinjiza ingengabitekerezo mu bantu. Ni nabwo rero Arnulf, umwepiskopi wa Reims, yahise atangira kutishimira cyane imyitwarire ya Papa Yohana wa 15. Kiliziya Gatolika kuva kera n'ubu yakunze kuba ingingo mu isi ya gikristu izwiho ubuzima bubi bw'amayobera ku bayikuriye, ubutunzi bwinshi, ibyaha n'ibindi. Rero byatumye Arnulf ashinja Papa Yohana wa 15 kuba antikristu. Yamuhuje na antikristo wo muri Bibiliya agira ati: ni antikristo wicaye mu rusengero rw'Imana kandi yigaragaza nk'Imana. Uyu muco w'abayobozi b'itorero rikizeho gushinjanya hagati yabo akenshi kubera umwe yari akize kurusha undi, byaje no gukomeza mu gihe cya Middle Age cyangwa se Moyen Age,
ubwo Wilbert Musenyeri mukuru w'Irevana waje no guhinduka nyuma Papa Clement wa gatatu yashinjwaga na mukeba we Papa Gregory wa karindwi kuba antikristu ahanini kubera amakimbirane yabo. Birashoboka ko kwibanda cyane ku gitekerezo cya antikristu byaje mu gihe cy'ivugurura ry'abaprotestanti bazwi cyane yaba haranira impinduka zikomeye nka Martin Luther, John Wycliffe, Thomas Calvin na John Knox bose bashimangiye uko babona Papa. Bano bavugaga ko Papa ari we antikristu nyirizina. Mu gihe cy'ivugurura ryabo bari kuzana ubuprotestanti bizeraga ko itorero rya gikristu ryo hambere ari ryo katoliki cyangwa kiliziya katolika muri rusange ryayobowe ku kiswe ubuhakanyi bukomeye hamwe n'izamuka ry'abapapa rigizwe n'ubuhanuzi bw'ibinyoma. Iki gitekerezo cyashimangiwe n'abitwa Magdeburg St. Charietas, itsinda ry'inti n'abayoboke ba Martin Luther banditse ibice 12 by'amateka ya kiliziya yateshaga agaciro Papa n'inyigisho ze. Igitabo cyaba kimaze gusumwa cyane, rubanda ya rusanzwe rwo ba protestants bahise batangira kwizera ko Papa yari antikristu mu by'ukuri. Kino kiganiro ni Lemite Mystère. Mu gice cya kabiri kigaruka ku iki gitekerezo cya Antikristu, tuzarebera hamwe uburyo afatwa mu yindi myemerere itari ya Gikristu, aho nko mu gitabo kera cya Islam Koran hamwe na Hadith, igitabo cy'amategeko n'imyitwarire y'Abisilamu, bagaruka kuri Antikristu nka Mesaya w'umushukanyi, Al-Masiha Dajjal. Tuzarebera hamwe ndetse n'ishusho y'uyu nguyu muri muzika na sinema, cyane cyane muri Hollywood, ahatunganyirizwa sinema zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari n'ibitabo byemeza ko Antikristu yarangije kuza ndetse tubana nawe mu buryo byiyoberanyijwe mu bantu. Ibyo byose ndabibararikiye mu gice cya kabiri kuri ni Cyprian TV. Subscribe on and Cyprian TV. Njye ndakagaruka nk'ibisanzwe tuzasubira ubutaha. Adios. No, it's